Nanone nongeye kubasuhuza bwoko bw'Imana Yesu Kristo nashimwe cyane kandi mbifuriza ngo amahoro Imana itanga akomeza abane namwe. Twongeye gushimira Imana duhaye uyu mwanya mwiza wo kongera kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo gutambuka mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro bugezweho nanjye Ineza John. Uwiteka ashimwe dutegura uyu mwanya akemera ko tubasha kubona n'umwanya w'umugisha twongeye kugirwa mu buzima bwacu. Uwiteka nabihererwe icyubahiro. Reka tubanze dusenge hanyuma tujye tuganira ijambo ry'Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo, Mana igira neza kandi Mana ihambaye, turagushimiye kuko uri umubyeyi mwiza, tugushimiye ko utubera amaso, tugushimiye ko imigambi yawe ari myiza ku buzima bwacu Mwami. Nushimiye kuko twongeye kubona uyu mwanya mwiza w'umugisha, umwanya udasanzwe wo kongera kumbira kugira ngo twumve ijambo ryawe. Nukuri nibyo giciro, nubiherwe icyubahiro. Ngaho ngwino utuganirize, hanyuma nanjye mpinduke mikoro yawe, byiringiro bizima, hanyuma uze wongere uganirize imitima yacu, Mwami wongere uhembukire imbere yawe. Nushimiye kuko ubyo byose kandi uko ubikoze, ni mu izina rya Yesu Kristo. Sinzi nizeye. Amen. Nongere mbahe ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka. Turaza kuba dusoma ibice 22, dusome umurongo wa 41 kugeza ku murongo wa 43. Haranditse ngo atandukana nabo umwanya ureshya n'ahaterwa ibuye, arapfukama arasenga ati, Data nubishaka undenze iki gikombe, ariko bye kuba uko ushaka ahubwo bibe uko ushaka. Marayika uvuye mu ijuru aramubonekera amwongerera imbaraga. Imana yacu nishimwe kandi nihimbazwe cyane kubwira ijambo duhawe muri kano kanya. Dukomeje kuganira ku nyigisho ivuga ngo amahame agenga umukristo. Turimo turarebera hamwe ihame rya mbere ryitwa gusenga. Imana yacu nihimbazwe cyane. Gusenga tumaze iminsi tubiganiraho. Gusenga ni intwari ikomeye ku mukristo, ndetse navuga ngo ni urufunguzo. Gusenga ni byose ku mukristo, ubikora bikunze, ubikora abyitayeho. Gusenga ni inzira ikomeye hagati yacu n'Imana, tubasha kuboneramo ibyo twifuza, cyangwa se ni inzira nziza tubasha guhuriramo n'Imana. Uwiteka nashimwe kandi nahabwe icyubahiro. Amagambo dusomye, usomye umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu asengana umubabaro. Imana yacu nihimbazwe cyane. Bivuga ngo na Yesu nubwo ari Imana, ariko mu gihe yamaze ku isi, iyo mbere yuko agira ikintu kimwe akora, yabanzaga ngo kujya ku musozi akajya gusenga. Imana yacu nihimbazwe cyane. Niyo mpamvu rero ko dukwiye kugira ubuzima bwacu ukabuzima gusenga, tukabikunda rwose, kuko niho honyine tubasha kurindirwa. Kandi iyo dusenze tubasha guhabwa imbaraga, nkuko tuza kubibona muri ijambo tumaze gusoma. Gusenga harimo imbaraga, gusenga harimo kongera gukura mu buryo bw'umwuka, gusenga harimo gutera imbere mu buryo bw'umwuka, gusenga harimo kumenya andi mabanga, gusenga harimo kwaguka mu buryo bwose, haba mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Ni ukuvuga ngo gusenga ni urufunguzo rwa byose. Bivuga ngo birakwiye ko tubigira ubuzima bwacu, tukabikora nta gahato, ahubwo tukabikora tubikunze, kandi bikaba ubuzima bwacu bwa buri munsi. Nk'uko ijambo ry'Imana dusomye ryatubwiye umurongo cyane cyane wa 42, niwo murongo washimishije ngo Data nubishaka. Uhereye ku murongo wa 44 ariko duhera, haranditse ngo atandukana nabo umwanya ureshya n'ahaterwa ibuye, arapfukama arasenga ati, Data nubishaka undenze iki gikombe, ariko bye kuba uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Imana yacu nihimbazwe cyane. Nagira ngo mbibutse neza yuko twe turasenga, ariko gukora ni uko Imana. Igihe cyose ushobora gusenga ukabona wenda ibintu byatinze, ntibivuze yuko Imana itakumvise, ntibivuze yuko wenda Imana idahari, ahubwo ni uko aba ari ubushake bw'Imana butegereje igihe cy'Imana. Rero twe icyo dusabwe ni ugusenga, kandi tugasenga twizeye. Imana yacu nihimbazwe kuko bishobokera, byose bishobokera uwizeye. Hanyuma twamara gusenga tukizera yuko twumviswe, Imana yacu yatwumvise, hanyuma tukemerera ubushake bw'Imana. Rimwe na rimwe igihe twifuza ibintu ugasanga turifuza ariko ibintu bitadukwiriye, ariko icyo nkundira Imana ni uko ntabwo iduha ibyo twifuza, ahubwo iduha ibidukwiriye kugira ngo bizatugirire umumaro mu gihe cyose. Hanyuma rero ngo Kristo nawe iki cyari igihe yari agiye kubambwa, baje bari hafi kuza kumufata, hanyuma ngo afata umwanya ajya imbere y'Imana, ajya gusaba imbaraga kugira ngo Imana ibane nawe, kuko yabonaga ibihe biri imbere, akabona biragoye, akabona biteye ubwoba. Hanyuma ajya gusaba Imana kugira ngo yongere imwambike imbaraga. Dukeneye gusenga kugira ngo twongere twambare imbaraga muri urugendo, kubera yuko ni urugendo ruruhije abagenzi, ni urugendo rugoye, ni urugendo rurimo ibintu byinshi bica abantu intege, cyangwa se rurimo ruca abakristo intege. Rero ntabwo dushobora kubasha kuneshereza cyangwa se guhabwa kunesha usibye gukoresha inzira yo gusenga. Hanyuma twamara gusenga, Imana ikatwambika imbaraga, Uwiteka nahabwa icyubahiro. Hanyuma umurongo wa 43 wavuze ngo marayika uvuye mu ijuru aramubonekera amwongerera imbaraga. Imana yacu nihimbazwe. Icyo cyose tujye imbere y'Imana tugasenga, tugasenga twizeye,
tugasenga tubyitayeho tugasenga ari navuga ngo n'ubuzima bwacu bwa buri munsi cyangwa tugasenga tubivuye ku mutima wacu byange bikunde tuhakura imbaraga z'Imana kuko nta wigeze azi imbere y'Imana ngo atahe uko yaje ahubwo umuntu wese uje imbere y'Imana ahakura umugisha ahakura imbaraga ahakura gukomera ahakura ibyiza byose biva mu biganza by'Imana Uwiteka nahimbazwe kandi nahabwa icyubahiro rero mwene data nagira ngo nukuri nkomeze nkwingiga rw'imbaraga z'Imana gira ubuzima bwawe ubuzima gusenga usenge ahantu uri hose umutima ukomeze usabane n'Imana kuko nicyo niho honyine tubasha kuneshereza ari giye uba mu nya wo gusenga rimwe na rimwe ibigeragezo bikaza bikakubura kubera yuko byabuzeho binyura cyangwa se wanabica umuntu umenye ko wabicemo bitewe n'uko warira umwanya wo gusenga Imana ikakurinda Imana ikakubera amaso Imana ikohereza ingabo nyinshi zigapfa kubwa wowe utabizi ariko rero ntandi hano tubikura usibye mu gusenga Imana Uwiteka nashimwe kandi nahabwa icyubahiro mwene data gira ubuzima bwawe ubuzima gusenga kunda gusenga kandi ubikore rwose ubyitayeho ubikore bibe ubuzima bwawe bwa buri munsi tubikore kubera ko haje ikibazo tubikore kubera yuko ari impamvu runaka ahubwo reka wabunezerewe usenge ubabaye usenge kandi ibyiringiro byawe byose bitumbirize ku Mana cyangwa se uhanga amaso kubiteka kuko ariho honyine gutabara kwacu guturuka Imana cyo nishimwe kandi ntihabwo icyo rero dusenge Imana bw'ijambo twumvise n'ubundi hanyuma umwuka wera w'Imana rusheho kudusobanura birambuye kuko niwe wenyine ubasha gusobanura ijambo rya data kandi akarisobanura neza ndetse rikabasha kutugirira umumaro data ndagushimira ubundi bw'uyu mwanya wongeye kuduha kugira ngo twumve ijambo ryawe ndakwingize kugira ngo reka urusheho kutwigisha gusenga kandi nukuri reka ubidukundisha mwami buri muri wese ufite ijambo reka kurwego warageze rwo kuba imbere yawe rwo kubana nawe rwo gusenga reka wongere umukuze umuteze indi ntambwe mu izina rya Yesu ndetse mwami wabami ikiruta byose mwami urushaho kudusobanurira gusenga cyangwa se umumaro wo gusenga byiringiro bizima urakoze ndagushimiye kuko uri Imana yacu kandi ukaba uri Imana iri nyuma y'ijambo kugira ngo usohoze icyo wagambiriye kuvugana natwe icyo wari n'igikunze kibicaye muri byose ni mu izina rya Yesu Kristo nseze nizeye amen. Amahoro y'Imana nakomeza abane namwe Uwiteka akomeza biteho muri byose mwakoze gukurikira ikiganiro hari ibyiringiro ni ikiganiro byezweho nanjye ineza John bifurije umugisha w'Imana bifurije kugubwa neza muri Kristo bifurije gukomeza gusabana n'Imana bifurije gukomeza kuba imbere y'Imana kandi amahoro yiwe akomeza ganze muri mwebwe mwimufata umwanya mugasenga musengera n'ubundi umurimo Imana amahoro ikomeze bagire neza namwe musangize abandi mu butumwa bwiza Kristo akomeze abiteho we ukibagirwa imirimo hanyuma mukomeze mubone kugereza kw'Imana kuza ku buzima bwanyu. Shalom, shalom.